Nishimiye ko Data wa twese yanyigishije iby'urukundo rwe. Mu byiza Imana yavuze byose, nta kiruta iki ko Yesu ankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda, arankunda, arankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda, nubwo ntakwiriye. Yesu aragukunda, Yesu arankunda. Icy'agaciro dufite, icy'ingenzi dufite, ni uko Yesu agukunda. Nanjye icy'agaciro mfite ni uko Yesu ankunda. Ijambo ry'Imana rivuga ngo kuko yatanze umwana wayo w'ikinege, kugira ngo aze mu isi agupfire ibyaha byawe. Icyo ni ikimenyetso cy'uko nyuma y'amarira, nyuma y'ibibazo, nyuma y'intambara, ufite ubugingo, ufite kuzabaho, ufite kunezerwa, ufite Imana, ufite Umwuka Wera. Akira ijambo ry'Imana, were gukangwa n'iminsi, imisozi ntigukange, ibibaya ntibigukange, ibigeragezo ntibigukange. Yesu aragukunda. Amadeni ntagukange, ibyo ubona biguca intege ntibigukange. Yesu aragukunda. Akira ijambo ry'Imana, ntukagende udakoze subscribe kugira ngo ukurikirane ibiganiro byacu. Murakoze cyane.